umuntu wari wankoreye surprise nyine ajya kuyinyigisha. Vava wara Imana ikoze ibitangaza ikakundambikira mu ishuka twambaye nka Adamu na Eva. Nta bitangaza yabikoze ahubwo yabihemutse. Nyamirambo ariko naba cyangwa ikigo bakorera city prise ariko ngo Valentina rwose ni sawa no mustar ariko ngo nago wakundana nawe rwose bibaye na ngombwa ko namushaka ni wamushaka kuko adafite ikibuno. Valentine ndabona ari sawa da nuko nari naramubona urabona kuri kamera ubona face yeje oya ibuno rarifite rata Valentine. Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo ndavuga ibi bya mbere uvuga ibikurikiraho. Yaravuze ngo Eloi Eloi. Njyewe Yesu ari ku musaraba icyo nzi yavuze yaravuze ngo muzirire n'abana banyu. Yaravuze ngo Eloi Eloi. Ibyo ntabwo mbizi sinzi icyongereza niba n'igiswahili kiri kubanye nacyo. Barati tuvaje ndabizi nawe uraseka. Yesu yaravuze Eloi Eloi. Njyewe ba pasiteri nabyirutse batwigisha ngo ari ku musaraba yavuze n'ijwi rirenga. Ufite ibintu nkaba narabuze umugore ubu nta kuntu wamfasha ukambabarira ukankunda koko. Njyewe ko nta gahunda mfite yo gushaka njyewe. Ubu ngubu ko nari ndi hafi kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta gusigira kavanse nkasiga nguteye inda kugira ngo noneho n'uwo mutungo wawe unge nkoherereza amadolari. Naringize ngo nsigira amafaranga. Ariko Vava unkubise kabizu koko nkagataha. Ndabyanga njyewe nta kabizu rwose nawe ngatahana. Ndumiwe. Hari akantu gato cyangwa kubaza. Kuva wavuka wari wakora imibonano mpuzabitsina? Ndi kuyikorana ndetse. Nanari Nabandi kuyikorana nande yaka ku wacu ari mu cyaro. Ubundi se kubera icyo umubajije icyo kibazo? nuko numva namusogongera. Ndumiwe. Dore imbogo, dore imvubu, dore impara. Hanyuma se Valentin ugiye ko mbona witayarishe nk'umuntu ugiye to. Ahantu ngiye ahubwo nari mvuye Nyamirambo. Nari ndi kwiga imodoka Nyamirambo nari ngeze mu rugo none ahangaha n'ivumbi ryanyuzuyeho nyine ndakaraba. Je niteguye nyine kujya kwa Mbabazi arambwira ati gahunda zahindutse nagiye kwa muganga umwana arwaye. Okay. Umuntu wari wankoreye surprise nyine ajya kuyinyigisha nyine Nyamirambo. Nimba hari umuntu ukunzwe mu gihugu ujya wicara hasi ukabwira Imana ati Mana warakoze. None se abandi bose niba bakunda. Ubwo nzi niba nzageza ubwo mbona 100 kandi impembwa 20. Sinzi niba nzageza ubwo mbona 200 kandi impembwa 20. Toka kurewe. Ariko bura wowe ntabwo ujya wikubitaho ziriya za makeup njya mbona bamabuje wikubitaho ama makeup amavuta wisiga ndamenya atanenze ndikona wifite akayobe kawe ko mwimerere ameze nk'abakobwa nyamura makeup bari bamwe bari bagiye bazindangira yewe ndanazigura ariko nk'abafana banje bakavuga ati ntago tubikunze kandi nanjye nanywa fanta narya nkabona biri ku gukunda utagukunda ni nyimvura igwa mu shyamba. Yesu wari umutomo. Itangazo rwose mbabwire inshuti bavandimwe mufata ku ngufu ugasanga bakumanuye mageragere uzira gufata ku ngufu.
igitsina cyarabonetse rwose gisigaye kigura make na 500 urakibona ni Ndumiwe. Nigeze mbwira abantu hari abantu bajya bamamagara bakambwira ati se Faratina nta bahungu ugira ngo mukundara niba ugiye gupagasa nubivanga ntago uzabugipagashije pe kuko ntago boss azagusiga ku kazi ngo aza kubure wagiye guhura n'uwo mukundana ngo aze mugume gukorana niba ari akazi nakazi niba usinyiye kontara y'amezi 3 ni y'amezi 3 nujya kubivanga rero uzabura bimwe n'ibindi bibure ibintu by'akabizuwa bakoresheje kugira ngo angane gutya kiri isugi ibanga hagurabonja ibanga se niri ibanga nirihe ubu isugi nagurabonja ngo wumve ukuntu Yesu agira neza Ambwa. mu kumenya kwawe ujye ubona imodoka ifite nka vitensi zingahe Oyanjye ntago najyaga mbyiga mbitekerezaho ngo ndamenya imodoka ifite vitensi zingahe ahubwo najyaga nkibona nkayikunda nkumva ko nayitwara maze nkatwarira nko muri 4 cyangwa 5 bya bintu byo gutwara muri 80 no namaze gusesera mwaya matayi namaze kuguseseramo ni izina ry'Imana nubwo nasigara nakuka ibintu binini